Reka tubifurize ibihe byiza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV. Turabifuriza weekend nziza, turabifuriza kugubwa neza aho muri hirya no hino ku isi. Turi ku itariki 19 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2024. Murasuzwa nanjye Boni Buranga, nanjye mu Rwanda Shyaka Samu. Samu, umeze ute? Meze neza, weekend nziza. N'amahoro. Namahoro cyane. Nawe umeze neza? Eh, nanjye meze neza. Eh, ndakomeye, ndashima Imana. Nizere ko nabadukurikiye nabo bameze neza. Waba udukurikiye ari mu gitondo, ku manywa, nijoro, aho waba uherereye hose. Kubera ko isi yihinduranya, ntiwamenya ngo nihe bwije. Ariko ibyo ari byo byose, ndabizi ko meze neza. Kandi niba utameze neza, wizera Imana ko iri bwongere kubikora, wongere kumera neza. Turagarutse rero kubaha amakuru nk'ibisanzwe. Yego, birumvikana ko tugaruka ku makuru avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari, ariko twibanda cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hari byinshi rero tuza kugarukaho. Icya mbere tuza kuvugaho ni ibijyanye nuko abayobozi ba Kongo bari kuvuga imvugo zitarizo zitandukanye n'ibyo twari tuzi n'ibyo Rwanda rwemeranyijwe na Kongo mu biganiro by'i Rwanda. Ubwo rero turaza kubigarukaho, tureba ibyo bari gutwerera u Rwanda, ibyo bari kubeshyera u Rwanda ko rwaba rwaremeye rutarabyemeye. Turaza kugaruka ku bibazo by'umutekano muke. Birumvikana ubujura bukomeje kwigaragaza mu bice bya Kivu y'Amajyaruguru. Turaza kureba ku mirongo y'urugamba byifashe bite. Ni iki kihavugwa mu byukuri? Ni amakuru atandukanye tuza kugenda turebaho. Yes, hari byinshi rero bivugwa, ariko reka tubanze duhe mugenzi wacu Patrick Maisha umwanya atugezeho amwe mu makuru yiri wavugwa muri Kivu y'Amajyaruguru, cyane cyane turiya ngo bimeze bite hirya no hino ku mirongo y'urugamba. Reka makuru yacu tuyahere mu burasirazuba bwa Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu mirwano ihanganishije umutwe wa 23 ndetse n'ingabo za leta FRDC. Kugeza magingo ayangaya, ni ukuvuga ngo mu bice bitandukanye byo muri iyi ntara, muri teritwari ya Rutshuru, Masisi, aho se turaherekeza, kaduhere mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma ahitwa kuri Delamp, mukanya gashize bamaze kuhatwikira abajura, bivugwa ko bari bibye. Ni mu gihe abaturage bavuga ko barambiwe ubujura bukomeje gukorerwa mu mujyi wa Goma, abayobozi barebera ntibagire icyo babukoraho. Abaturage rero bakamaze gutwika amwe mu bajura bari bamaze iminsi barabayogoje babiba. Gusa ntituramenya niba ari abazalendo cyangwa niba harimo n'abasirikari ba leta, nkuko basanzwe bivuga. Bavuga yuko abasirikari ba leta basanzwe baza bakabiba ndetse hamwe n'abazalendo. Reka dukomereze ku nkuru ya iri wicicikana, aho umunyamakuru wogamira kuri leta ya Kongo Kinshasa bita Micumbiro avuze ko ngo abasirikari ba MONUSCO ngo bagiye gusubira ikicanga. Aba basirikari b'umuryango w'abibumbye ONU bari mu butumwa bwa MONUSCO muri Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo. Amakuru twabajije hari ya kicanga nuko bavuze abayatubwiye batubwiye ko aba basirikari n'ubundi bakomeje nako basanzwe baba mu kigo hari ya kicanga. Gusa ntabwo aba basirikari basohoka ngo bagende hirya no hino, uretse kunyura hafi aho ngaho mu isoko no muri centre bagahaha, ubundi bakajyana ibyo kurya ngo baba bakeneye kujya kugira ibyo bafata bivuye Goma bakahererekanya. Harimo abasirikari ba UN ba MONUSCO baba kicanga bagenda bakagera mu nzira, n'abavuye Goma nabo bagahurira mu nzira, ubundi bagahererekanya ibyo bagomba guhererekanya.
guhererekanya ariko inzego za 23 ziri hafi aho ngaho dore ko abagiye bavugwaho ubugambanyi inshuro nyinshi bivugwa yuko aba basirikari bagambanira abarwanyi ba M23 deka twerekeze muri rucuru rucuru kuri ubu nta kibazo kiriyo arabigeze bavuga bati rucuru ngo bazarinde ngo bagiye muri centre bagaragaza ni foto bavuga yuko ngo bamaze kugera rucuru muri centre oya ntandirwa negeze bire rucuru nta numuzalendo wigeze winjira muri rucuru ngo ateze makavita ngo senwa kambike sorry akambike hariya muri centre ya rucuru ikindi nanone nuko ahangaha muri Nyiragongo ho bakomeje kubadirishanya abasirikari bakomeje guhinduranya haza bashya bahamaze igihe bakagenda abona abasirikari ba leta ariko amakuru ahari akavuga yuko harimo n'aba FDLR ngo barimo kuzana nanone hariya hafi ni mu gihe Perezida João Lourenço yavuganye na Perezida Tshisekedi ndetse avugana na Perezida Kagame ku bijyanye n'ikibazo cyo kurandura umutwe wa FDLR no kugarura umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Gusa Congo ubuyobozi bwabo bwaba buri kwica amatwi bamwe bategereje igihe bazarasira FDLR mu gihe barimo kuyirunda ku mupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bamwe bagakikaba bakeka yuko wenda bashobora kubabwira bati mugende iwanyu mugende mujye kurasa iwanyu cyangwa se nanone bakaba arimo kwinangira kuvuga bati nibagende bagome hari ariko ibyo ngibyo ntabyo tuzakora. FDLR nanone zikomeje kwibasira abaturage mu bice byafashwe na 23 bita mu majagi hari za Karenga n'ahandi batwara inka zabo ndetse n'abandi babica hariya rero bakaba bamaze kuba benshi muri kiriya kibaya aho abaturage bari mu bice birimo 23 bavuga yuko 23 yabafasha ikirukana aba FDLR nago tukibasha kufatisha abavugizi ba 23 kugira ngo batubwire icyo baza kuza gukora kuri aba FDLR bamaze iminsi muri kariya gace bakanatwara inka z'abaturage ngo baturuka mu ishyamba ririya ry'ikirunga cya Nyiragongo barangiza bakerekeza hariya mu majagi bakazamuka mu nzuri z'abaturage bagatwara inka zabo hirya no hino aho twagiye tuvugana nabo Rubero na Mahoro Rucuru na Mahoro Nyiragongo na Mahoro gusa arantu henshi munsi ni ku isabato na arantu henshi tutigeze tuvugana nabo kuko twagiye tubashaka turababura kugeza amagingo yanga ya rero hirya no hino nta mirwano iri kumvikana wenda ni aho yaba yumvikanye ntago ari ya mirwano wavuga yuko ari imirwano y'umwe gutsinsa urundi akamukura mu byimbo cyangwa undi nawe agakura undi mu byimbo gusa kugeza amagingo yanga ya aho twagiye tubaza hose na Mahoro. Amakuru atugezeho muri aka kanya nuko mu mujyi w'Isake habereye kurasanaho hagati y'abarwanyi ba M23 ndetse na FRDC. Ni ukuvuga ngo uko byatangiye FRDC yagerageje kujya gufungura umuhanda wa Sake Mushaki Sake Minova abandi barabihorera M23 yabihoreye barakomeza barazamuka ubwo nibwo hatangiye rero kurasanaho ubwo M23 yarimaze kubona yuko baza bayegera FRDC ikaba yari yamaze guhigira gukuramo uyu muhanda. Ni imirwano rero yatangiye mu kanya ahagana ku isaha ya 8:00 dore ko twari twatangiye tubabwira ko hose ari amahoro ariko ubu ngubu ni ukuvuga ngo FRDC ikaba yahuriye n'uva gusenya kugeza amagingo yangaya inkomere zatangiye kutundwa ndetse hakaba haguye n'abasirikari benshi. Andi makuru turacyatohoza dore ko umukanya ariko batubwiye yuko ibi ngibi byabaye murabyumva ko n'imvura irimo kugwa. Andi makuru turacyatoza uko operasiyo yagenze tuzayibagezaho ku munsi w'ejo ngayo nguko ngo kuko byagenze Isake aho FRDC yahuye n'uruva gusenya. Arakoze cyane Patrick Maisha. Arakoze. Reka tugaruke kuri ibi ikuri ibi ngibi igihugu cya Congo kiri kwitiranya. Mbere yuko tujya mu bindi.
mbere uko tujya mu yandi makuru cyangwa se mu bindi bivugwa tubanze tumenye ese amasezerano y'u Rwanda yaragamije iki yavugaga gute reka mbanze nibutse abadukurikiye twabonye mu masezerano yasinyweho ku itariki ni 12 yego yasinyweho ku itariki 12 ubwo habaga inama cyangwa se ibiganiro byahuje abambasaderi cyangwa se abaminisitiri bubanye n'amahanga b'u Rwanda na Congo bahurira muri Angola basenya ku masezerano yemejwemo gahunda yo gusenya umutwe wa FDLR yego kumva ndetse basinya ku masezerano avuga ko u Rwanda rwemeye koroshya ingamba z'ubwirinzi uko bivuga uko nguko aha ngiki rero cyabaye ministri w'ububanyi n'amahanga wa Congo sibyo suminwa ya nani ministri w'intebe wa Congo suminwa we ibyo yavuze bitandukanye n'ibyo bintu mvuze reka turebe ibyo yavuze rero ministri w'intebe suminwa yatangaje mu nama yitwa Rebranding Africa Forum y'i Brussels mu Bubiligi ngo ku Rwanda rwemeye gukura abasirikari barwo bagera ku 4,000 ku butaka bwa Congo aha anyumvira ndetse avuyongeraho ko ibyo bintu byagaragajwe nk'intambwe ikomeye yo gutera cyangwa se yo kugira ngo amakimbirane yongere kuva hagati y'ibihugu byombi. Kumva kakantu uri kumva? Abadukurikiye mukumve neza kakantu. Biratandukanye cyane n'ibyo navuze. Biratandukanye. Biratandukanye. Erega nibyavugiwe mu biganiro by'i Rwanda byarasohotse. Nta nibi bintu byanditse. Niba ministre w'ububanyi n'amahanga Therese Kayikwamba yarabeshye suminwa. Akamubwira ibindi uri yase wanamugani Kayikwamba yaba yarabeshye suminwa cyangwa se suminwa yaba yarabikoze nkana akavuga amagambo nk'aya yo kubeshya u Rwanda yo kugira ngo yagukomeza ruharabike cyangwa se kugira ngo ya cyakintu bavuga ingamba zo ko koroshya ingamba kigaragare kari abasirikare b'u Rwanda bari muri Congo iki kintu narakivuze nti mu gihe leta y'u Rwanda itari yemeranya na leta ya Congo ngo mu byukuri kugabanya ingamba z'ubwirinzi bisobanura iki ahangaha bizahora bidindiza ibiganiro kuko leta y'u Rwanda ivuga ko kugeza ubu ntangabo z'u Rwanda ziri muri Congo kubwirinzi u Rwanda rwashyizeho bugarukira ku mupaka warwo na Congo Kongo nayo ikavuga iti ubwirinzi bwabo nibwo butumye iyi ntambara ya M23 ifata indi ntera. Yumvikana ko babashaka kumvikanisha ku Rwanda rwaba ruriyo muri M23. None kugeza ubwo Suminwa agenda akavuga ibintu bitanditse. Ibintu bidafite ahantu byanditse. Akabyemeza mu nama mpuzamahanga. Ibi bintu birerekana ko Kongo ibyo yasinyiye sibyo yemera nduhungireho yabivuze hiki rero nk'umuntu wari uriyo ndetse nk'umuntu waba aya masezerano ariwe yirebeye mu maso ye akanayemeranyaho n'uwari uriyo kuri X yahoze yitwa Twitter yego Olivier Nduhungirehe ministre w'ubanyi n'amahanga w'u Rwanda yavuze ko ibyavuzwe na ministre w'intebe wa Congo ari ibinyoma. Ati rwose ndabubaha ministre w'intebe wa Congo madame Suminwa ariko abaministre baguhaye amakuru atariyo. U Rwanda ntabwo rwigeze na rimwe rwemera umushinga wo gukura abasirikare abari bo bose bagera ku 4,000 ku butaka bwa Congo. Ati rwose haba i Rwanda haba n'ahandi nta hantu u Rwanda rwemerera ibyo bintu
uko kwiyemeza nta hantu namwe kugaragara mu biganiro twaba twaragiranye na ministre wanyu i Rwanda tariki 12 z'ukwa 10 2024 Thérèse Kayikwamba rero we akaba yaramaze iminsi avuga ngo ibiganiro hagati y'u Rwanda na Congo biri gutanga icyizere hari intambwe iri guterwa ariko haracyari kare kugira ngo umuntu abe yakwemeza ko hemejwe amasezerano ati biracyari kare umuntu ntiyabyemeza ati hari intambwe iri guterwa ariko ntawabyemeza aha none suminwa ibi bintu yabikuye ahubwo ingingimira abafite nizo n'u Rwanda bafite Ku Rwanda ntirubizeye. Rwanda ntirwizeye Kongo. Ndetse na Kongo ntizeye Rwanda. Kuri iyi ngingo isa nk'imeze nka gutyo. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ari mukuru arinda aherutse gutangariza igitangazamakuru cyabwiza ko u Rwanda rudashyigikiye kuba gahunda yo gusenya FDL yahuzwa no kuvana ziriya ngamba z'ubwirinzi muri DRC. Izi ngamba z'ubwirinzi u Rwanda ruvuga ko ari ingamba rwafashe mu rwego rwo kugira ngo rurinde umutekano warwo. Urumva? Yego. Ni ukuvuga ngo impamvu nawe ata arashidikanya. Ndetse na Olivier Nduhungirehe yabivuzeho. Avuga yuko hakirimo akantu. Ariko uko bizagenda biganirwaho. Ariko Nduhungirehe wavuga ko akantu karimo ku ruhande rwa Congo ko Congo ari ikomeza kugorana ati ntabwo twizeye niba Congo izitandukanya na FDLR koko nkuko biri mu masezerano ati ubushake bwabo ni buke bwo kubahiriza ibyo tugenda tuganira ariko igihe hari ikigaragara ni kimwe leta ya Congo ibyo yasinyiye hariya yasinye ku mpapuro ariko ntabwo yemera ibirimo bira bintu biteye urujisho ntabwo yemera ibirimo rwose kuko ntabwo ministre w'intebe wa Congo ari umuswa cyane ku buryo yoberwa ibyavugiwe hariya ahubwo si n'umuswa habe namba wenda ataza kugira ngo ndavuze ngo ni umuswa gahoro ntabwo ari umuswa habe namba ku buryo yayoberwa ibyavugiwe mu hariya ntabwo yabiyoberwa ahubwo hari ibyo basinyiye akaba bo nibyo bifuza kwisimenya ego bo banya nk'ukuri kwabo ukuri kwabo eh ariko rero biraca intege umuntu harutangiye kugirira icyizere ibi biganire ibi bintu rero byo kwigiza nkana bya Congo n'ese ubundi biragaragaza iki ko na signature yaragiyeho tukaba tubona iyi signature nta kintu iri kumara iba ariko ibi ngibi babikoze nko kugira ngo bagerageze ni trial trial si zakurikirwa niki urabona ntihari izindi nama imbereze yo kugira ngo barebe izindi no kugira ngo barebe improvement ibyo bi none se babaye batarumva kimwe ibyemeranyijweho buri wese avuga bimwe n'undi akavuga ibindi ubundi nama zikurikiyeho hari ikintu gifatika zizaba izindi nama zirimo zizaba izizaba gusinyura ibiro basinye hoya gusinyura ntabwo bibaho kubisesa burundu icyo ndi kuvuga bati ibi bintu mwanze kubikorera rimwe nibi oya ntabwo basesa ibyo basinye batari batangira procedure yo kubikora iyi procedure cyereka ni bitangira ngaho u Rwanda rufite confusion iyi procedure ahantu izabera mpe nuko bashatse gukora akantu gasa nka theatre ikinamico sinyatire ikinamico noneho mbere yo kugira ngo banabyemere bino bintu byo gusinya batangira kuvuga ko bashaka ko bari guhiga abayobozi ba FDL babikora nkana bababwira yuko hari bari ikintu bagiye gukina gukina ntakantu bagiye gukina uyu mukino reka tuwukine gutya mwemuye mugiye tuvuge ko turi kubahiga aha u Rwanda rutuma bituma rutizera Congo Congo nayo bituma itizera u Rwanda none se amakuru avuga yuko bakiririya aho ku Rwanda rwa Congo bahamagaye FDLR bagakorana kandi kanama bakajya mu nama inama y'igitaraganya aha
Aha rero birerekana amacenga akomeye ya politike birerekana ko n'umwuka mubi utari wavamo umwuka mubi wo kutumvikana ntabwo uravamo hagati y'u Rwanda na Kongo aba bayobozi ba Kongo kabisa ibintu bari kuvuga bihabanye ukuntu ukuntu bakiva mu nama muri yabira biganiro bahise bavuga yuko FDL ari akantu gatoya byavuzwe n'umuvugizi wa leta ya Kongo Patrick Muyaya ati FDL ni akantu gato cyane katagifite n'icyo gatwaye urwanda ese abiza urwanda muravuga FDL gatwaye iki reka nkubaze Patrick Muyaya ni umukongomani yego ni n'umuyobozi muri guverinoma azate niba FDL idateje ikibazo ku Rwanda n'umunyarwanda ngo amenye ingaruka bifite n'ibibazo dufite tubayeho n'amateka yacu ni mungenge zidufite umusonga w'udukuraza ijoro ati FDL ahubwo su gusuzugura FDL ahubwo no gushaka kuyigabanyiriza imbaraga mu magambo kugira ngo abantu bumve ko FDL nta birenze kandi yo FDL irimo barinda umukuru w'igihugu iri mu gisirikare yaramaze kwinjizwa ahantu hose yakomeye ahubwo barareba bagasanga ni kakano kandi niteranya kanya nayo niteranya oya uretse na niteranya kwitandukanya nayo bikaba biragoye ni nko kwitema akorese wana mugani ni nko kwitema ubwa ukibaga kugira ngo wikureho ikintu none rero barareba bagasanga signature zira signature basinye nizo gukomeza gukeririza gutinza ariko bagera mu rugo bagasanga FDL ntibari bubashe kuyikura kandi bagasanga urwanda baracyakeneye kurushinja nk'ibyo barushinjaga mbere ugasanga rero biri abiganiro ni ibiganiro by'amacenga ni ibiganiro birimo utuntu twinshi tutari ngombwa kandi tuzanwa n'uruhande rwa Kongo ugasanga rero ni ibintu bibabaje ibintu bibabaje kuba ministre w'intebe wa Kongo Suminwa agenda akabeshyera u Rwanda akavuga ibintu rutigeze ruvuga rutigeze rwemera niwe nta nahantu rwigeze rubivugira nahantu byanditswe nahantu byanditswe ni bibazo ni hatari adukomeze turebe adutegereze turebe uko bizagenda aha reka turebe ku yandi makuru avugwa muri Kongo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndabona Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo ejo ku munsi wo kwa gatanu rwose yasinye amasezerano y'ubufatanye hagati y'igisirikare cya Repubulika y'igisirikare cyayo na Repubulika ya Centrafrika na Centrafrika ariko ni bya bindi biraho nyine byo by'ubushuti bw'ibihugu oya ufatanye bwa gisirikare yavuze ufatanye bwa gisirikare urumva no gufatanya mu gisirikare no mu rugamba muradufasha se gase bazayizane Centrafrika yose ibaye idahagaze gutoza abasirikare ubiba birimo gutoza abasirikare Centrafrika ufasha yihagaze neza mu gisirikare ihindiri yumva ihindiri bi kwiyumva kandi hakiri iyo gahunda z'ingabo z'amahanga zigarura amahoro n'umutekano none se bo babinaniwe kuzana amahoro n'umutekano babanje se bakayazana iwabo ikibazo kiwabo kigakemuka bikarangira bakabona kujya gusinyana amasezerano n'ibindi bihugu enda baragira ngo babafashe nabo babafashe cyangwa Kongo niyo yifuza gufasha Centrafrika Kongo irifuza ko Centrafrika yifasha cyangwa barafashanya ari bombi n'ubufatanye bw'ibihugu byombi okay n'ubwisungane nyine n'imitiweri n'imitiweri kabisa uravuze ngo ugira ntafata ugira ushatse kuvuga n'amasezerano yeno rero ku ruhande rwa DRC yashyizweho umukono na ministri w'ingabo bamwita Guy Kabombo ubwo nabisomye okay mu gihe rero ku ruhande rwa Centrafrika yashyizweho umukono na ministri w'ingabo z'icyo gihugu bamwita Lamont Claude Bilo
nukwagura ubufatanye nukwagura ubufatanye yo gukemura n'uburyo gukemura ibibazo by'umutekano byugarije impande zombi zabo nkuko nabivugaga no gufatanya ndetse no guteza imbere amahoro n'umutekano mu karere bahuriyemo ya rega Kongo igihari giye kizagera ibibazo bigashira kandi nibishira nibishira ingabo zizagukomeza ari ingabo z'igihugu cya Kongo Kongo urabona ibibazo bizashira muri Kongo yego ndabyizera kireka Yesu naza ubwo araje vuba rero Yesu naza byo azasiga bishyize ku murongo ariko kiriya gihugu cya Kongo n'ukuri kw'Imana ibibazo birimo uziko nubwo wazana abayobozi bashya mu nzego zose kuva ku rwego rwo hasi kugera ku rwo hejuru bashya kandi bakunda igihugu Kongo kuyisubiza ku murongo ntibyatwara munsi y'imyaka 10 ari gitajya ku murongo kandi bayiyobora iyoborwa neza arije bitajya ku murongo mu buryo bwa development ariko umutekano ukagaruka okay ndi kuvuga uburyo bw'umutekano abantu baka development byo ni ibintu biri birebire kuko bisaba igihe nanubwo ari development gusa arimo n'ubutabera byose mu guhemba abakozi yego uburezi ubwikorezi iki byose ubwikorezi nabonye ahagurutse bariye Karungu ayibonye Okay nuko bimeze rero hagataho muri rucuru amabandi yitwaje intwaro yabana yateye abantu batandukanya yitwa kibirizi abantu rero bamerewe nabi cyangwa se bahuye nibibazo kubera icyo gitero biravugwa yuko bibye imyenda amafaranga amatelefone ibyo kurya baraza biba abaturage baraho babanyamahoro barangije barasa amasasu menshi mbere yuko bahungira mu bihuru izi nyeshyambaro z'abanyekongo zimwe zashyizwe muri mu ngabo za leta ndavuga wazalendo bamwe babashonje cyane impamvu bajya kwiba kimwe no kushaka no gusanga FDL Kimwe nuko ushobora gusanga ari iyindi mitwe gusa imbunda zinyanyagiye mu baturage muri Kongo ni nyinshi cyane no mu mitwe yitwaje intwaro bizagorana ko zikurwamo cyangwa se abaturage batuza bakizera umutekano ko nta uri buze kubarasa no kubasohora mu mazu no kubica no kubambura utwabo ibibazo bazo by'umutekano muke yabyo bibaba bibazo by'umutekano muke gusa kubw'amahirwe ndabona nta bantu bahaguye byo biba ari nkatombora yari amahirwe rwose reka tubanze dutumikira badutumye tugaruke mu kanya dukomeza n'ayandi makuru amazina nitwa Kayitare Emmanuel nkaba ndi umuyobozi wongerije w'ikigo cya Rome Motors and Transport nkuko mubibona turi ku biro byacu bikuru hano ho dukorera kuri Sainte Famille mu mujyi wa Kigali ndabashohoje rero abakunzi ba Rome Motors and Transport muri rusange murakoze cyane Rome Motors and Transport ni company cyangwa se ikigo gikora hano mu Rwanda dufite services zitandukanye dutanga hano mu gihugu ndetse no mu minsi iri imbere nkuko tuzabibagezaho hari zo tuzatangira gukorera hanze y'igihugu ariko inyinshi muri izo service higanjemo service z'ubukerarugendo ndetse n'amahoteli hakaba higanjemo service za transport cyangwa se abifuza gukoresha imodoka nziza kandi zigezweho cyane tukagira nk'uko narimbabwiye hari ubukerarugendo bushingiye ku muco hari n'ubundi bukerarugendo muri rusange ndetse tukaba dufite n'amacumbi meza cyane ducumbikiramo abagana Rome Motors and Transport dukorera hano mu mujyi wa Kigali kuri Sainte Famille Hotel iyo hageze hari station hepfo gatoya ni humanuka naho ngaho dukorera ama office menshi cyane kuri telefone ushobora gukoresha nimero zitandukanye hari nimero 0782 60 79 36 cyangwa se 0786 86 66 barakoze habo muri Rome Motors and Transport muyigane rero gukorana na Rome Mo ni ibintu by'agaciro muri Rome Mo umukiriya ni nk'umwami birumvikana gusa turacyafite na muganga Damas nawe arahari
ivuriro Prime Herbal Clinic ni iryo kwizerwa riri gufasha abantu benshi muri iki gihe mu buryo butandukanye. Ni ivuriro rikoresha imiti ikoze mu bimera bituruka ku mugabane wa Aziya muri Aziya y'Uburasirazuba. Bavura indwara zitandukanye zirimo diabete, umuvuduko w'amaraso, imitsi, urwaye stroke, urwaye impyiko, amibe, amara, hemoroide, igifu n'izindi zitandukanye zirimo iz'imyororokere cyangwa zifata mu myanya myibarukiro. Niko bavuga. Yego. Rero hari gihe n'abadamu muwa murwaye indwara z'ibibyimba mu nda iso rwose kwa muganga muri Prime Herbal Clinic barazivura. Muganga Ndabasi azikoraho rikaka, ndetse kandi avura abagabo mufite ikibazo cyo gucikiriza ntimutere akabariro neza, rwose arabivura byose bigakemuka. Kandi urwaye prostate rwose ndakwinginze ngwino bakuvure. Ibyimba byo mu mabere ku badamu, ibyo ngibyo byabaye nk'amateka iyo ugeze kuri muri Prime Herbal Clinic. Ibyo ni ibintu bavura rwose kandi bigakira. Uramutse rero uri mu mujyi wa Kigali cyangwa se uri mu nkengero zawo mu ntara ushobora kugiramo mu mujyi wa Kigali byoroheshye bitagoranye, watugana muri Kimironko neza inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parents School neza hafi itaje iri hakurya ya Vision Restaurant. Kandi uramutse uri mu mujyi wa Rubavu cyangwa se mu yindi ntara ariko uri bugere mu mujyi wa Rubavu neza kandi bitagoranye, uraza nugera muri gare ya Rubavu, urazamuka umuhanda muto, urazamuka gato cyane uvuye muri gare ya Rubavu, urakata ibumoso, ugikata ibumoso urakomeza gato ubone harya bahita gute kwa Papa Jafari ku kazu k'amazi. Aho ngaho rwose urahita ubona etage, aho ngaho bahita ku muhanda wa Madepo urahita ubona etage iriho ibirango bya Prime Herbal Clinic. Numara kwibona urahita ureba hejuru, niho dukorera kuri floor ya mbere, kuko hasi urahabona farumasi, maze ujye kwivuza neza bitakugoye. Ndakurangiye rwose, njye ubona arangiye ashobora no kwinjira mu nzu tutavuganye. Rero niba uri mu mahanga ndakwinginze nabwo ivuze, kuko urahamagara inimero muganga akakwitaba akagukorera isuzuma ubundi ukivuza akakohereza imiti, kuko dukorana n'urubuga DHL Express cyangwa se amaposta atandukanye. Rero iyo yaciye aho ngaho rwose imiti ntirenza iminsi 5. Ndakwinginze muhamagare kuri 0788 990576, ushyira akamenyetso ko guteranya 250 niba uri mu mahanga. Niko bimeze. Reka dukomeze noneho n'andi makuru twabateguriye. Ndabona imyuzure yari imeze nabi Kinshasa. Kinshasa. Benshi bapfuye nubwo ataramenyekana umubare, ariko hari imyuzure ikomeye cyane mu rwa mukuru wa Congo Kinshasa. Twakomeza n'andi makuru. Reka rwose tugana Kinshasa. Kinshasa ibintu byakomeye, abaturage barashinza leta ko nta kintu bari gukora kuri ibi bintu by'umwuzure. Ndabona ibintu byakomeye, amaduka yafunze, amazi yuzuye imihanda ahantu hameze nabi. Rero abaturage barashinza leta ko nta kintu iri gukora. Abaturage b'umurwa mukuru wa Kinshasa biriwe mu gihirahiro. Umva, nyuma yuko iyi mvura y'amahindu yagiye kuzuza ahantu hose yazindutsiragwa. Rero banenga leta ko iri kugenda biguru ntege mu gutanga ubutabazi bw'ibanze ku bw'abantu bahaburiye ubuzima ku bw'ibintu byahatikiriye. Umva, aba baturage babitangarije Radio Kapi bavuga ko iyi mvura yateye imyuzure myinshi cyane mu bice by'ingenzi by'uyu mujyi. Imihanda minini yarengewe, amazi yinjiriye mu mazu y'abaturage, ibigo by'amashuri, amasoko, inzu z'ubucuruzi, inzu zicuruza imiti cyane cyane none ngo muri commune ya Gombe. Ingiyi ngifatwa nk'umutima wa Kinshasa buriya. Ntabwo byoroshye pe, ntabwo byoroshye.
nange nabonye ama video nabonye byari bikomeye cyane. Abantu rero bafashe ingamba zo kwirirwa mu rugo cyangwa se kuba mu ngo kugira ngo ubuzima bwabo butajya mu kaga. Abimiti mikomeye bo ngo acengeye bajya mu tuzi dutandukanye. Rero ikintu cyaje kubiha intege nyinshi cyane no abaturage bavuga ko imiyoboro y'amazi yaje guturagurika. Haziramo n'amazi yandi. Yandi. Yaje nyine kwangirika, haziramo yandi mazi imyuzure, ibimyuzure. Urumva amazi yabaye menshi kubera habaye mu cyo kibazo. Leta rero ngo ni ikemu cyo kibazo mu maguru mashya. Ndetse kitazongera no kuba. Ya niko bimeze ubwo nokwihanganisha babuza babo kubera ko ndabona bitoroshye ndabona bitoroshye pepe ikindi umuntu yavuga nuko mu bindi bice bya Kongo umutekano muke uracyavugwa muri Ituri mutwa ADF ukomeje kwihitana abatari bake ntabwo ikibazo cyaye mu 2023 ari cyo cyonyine gihangayikishije nabonye Guy Kabombo ministre w'intebe wungirije ushinzwe ingabo urumva nabahoze ku rugerero yatumijwe uneye gushinga amategeko kugira ngo asobanure ibijyanye n'ikibazo cy'umutekano muke muri Ituri ubwo ariko sinekereza ko ikibazo cya ADF ari cyo kiremereye cyane kurusha icya M23 gusa byose birumvikana ko no gushakira igisubizo umutekano muke muri Kongo umutekano muke ugaragara ku butaka bwa Kongo ni mu gihe kandi hari amato abiri yego akorera mu kiyaga cya Kivu yahagaritswe Jean Pierre Bemba rwose ati wapi wapi amabwiriza nashyizeho mugire gutya muyakurikize cyangwa se turebe ikindi gikorwa ubu bwato bubiri rero bwahagaritswe kubera amabwiriza yashyizweho y'ingendo butubahirije amabwiriza nayo kugira ngo hazeho umutekano rwose mu gihe hakibukwa cyangwa se ibikomere bikiri bishya by'ubwato bwaruhamye ku itariki 3 mu kiyaga cya Kivu abantu barahatikirira abantu barapfira rwose benshi cyane baburirwa irengero ubwato rero bwahagaritswe bwitwa MV Ganze na MV Izinza usanzwe bukorera ingendo mu kiyaga cya Kivu uyobora uyobora ubwato bwitwa Gloria we yahise afungwa yatawe muri yombi muri teritwari ya Karehe azira kutubahiriza aya mabwiriza aya mabwiriza rero yatanzwe na ministri w'ubwikorezi Jean Pierre Mbemba arimo kudatwara abagenzi mu ijoro guha abagenzi bose udukote tubarinda kuruhama tubya bintu twavugaga kudatwara abantu n'ibintu birenze ubushobozi bw'ubwato nkuko butwara ubwato bugomba kuba bufite uruhushya rwemerera gutwara abantu ibyo bintu ni ngombwa nibyubahirizwa naho kuba ari byiza byo ni byiza nyuma rero yuko uyu watwaraga ubwato bwa Gloria muri Karehe yatawe muri yombi Bemba rwose yabyishimiye yashimiye iki cyemezo agaragaza ko aya mabwiriza yose yashyizweho agomba kubahirizwa yagize ati ministeri ye yagize ati ministeri Jean Pierre Mbemba yashimiye icyemezo cyafashwe n'umuyobozi wa teritwari ya Karehe icyo gufunga muri Nyenzire uwatwaraga ubwato bwa Gloria mu kiyaga cya Kivu atubahirije amabwiriza yashyizweho rero nyuma y'ubwato bwa Vimerdi ubu ngubu rwose ingamba zirakajijwe ariko ibintu byateye urujije abaturage ibintu rwose abaturage batishimiye ibintu
byo guhagarika amato no gushyiraho amabwiriza ameze gutya banashyizeho ingamba zo guhagarika ibyambu bitemewe yego abyo nigeze mbibona rwose shyizeho ibyambu bitemewe rwose yavuze ati mu bihagarike kubwo umutekano w'abaturage bose ibi byambu barabihagarika. Yes, reka noneho duhe mugenzi wacu Magarambe Theodore akanya tugezeho amakuru avugwa mu burasirazuba bwa Kongo ariko muri Kivu ya Majyepfo. Turagaruka mukanya ku murongo wa telefone tumwe na mugenzi wacu Magarambe Theodore. Theodore, mwiriwe neza? Mwiriwe neza bonye. Mumeze mute? Neza. Weekend iraryoshye. Ho ni sawa cyane. Aha, turi mu kiganiro rero tuguhaye umwanya kugira ngo utugezeho amakuru avugwa muri Kivu ya Majyepfo na yandi yose waba ufitiye abadukurikiye. Urakoze cyane, amakuru yacu tuyahereye mu Minembwe. Ni yaguye imvura nyinshi cyane. Nahitanye abantu batatu ndetse inasenye n'amazu menshi cyane. Mbega ibyago. Akekaga kinke. Aje imvura ivanze n'umuyaga n'urubura. N'inkuba. Izo nkuba ni nazo zishe abantu. Zishe mama n'abana babiri bari baryamyemo. Hari hano ni mu misozi miremire, mu bihe by'imvura ntibiba byoroshye. Aribyo biramenyerewe, ndabizi ko impanuka yabagaye kuva tukira abana yazaba inkuba. N'ibindi bintu bikomoka ku mvura cyane. Hanyuma Uvira amaze kuba impanuka mu kanya y'imodoka yahitanye abantu benshi kugeza ubu tutaramenya umubare. Yabereye muri Sange n'imodoka yavaga i Bukavu yerekeza mu gace ka Uvira. Iyo modoka yari itwaye abagenzi, hanyuma iza kugongana n'ibikamyo kugeza yamenye umubare w'abitabye Imana, ariko ngo bahise bagwa aho ngaho ni batatu. Turacyakomeza inkuru. Hanyuma mu Mibunda muri segiteri yari Tombwe muri teritwari ya Mwenga, tumaze iminsi tubwira ko habiri imirwano. Uyu munsi yazukiye agahenge, sinzi muri wikendi yabikiye, ariko bari bamaze hafi icyumweru bahanganye barara n'ingabo z'Abarundi. Twibuke ko izo ngabo z'Abarundi ziri kumwe na Mayimayi na bamwe mu basirikare ba FARDC. Kuri ubu byifashe gute kuri icyo kibazo? Kuri icyo kibazo barahanganye, umugore yabanje kubashobora cyane, baza gusubira inyuma bariyaruganiza. Cyane ko zo kubona FARDC bongera kuza kugaba ibitero. Noneho ejo nibwo nababwiraga ko communication yari igoye cyane. Ubu twatangiye kuganira, uri muri ibyo byiciye yambwiye ko twatangiye kuganira birakatika, ariko yari amaze kumbwira ko uyu munsi batarwana. Hanyuma muri Katanga mwagiye mubibona, hari imvura itangiye kugwa nk'uko hakunze kugaragara ibiza by'indwara. Hatanguka y'abantu 3,000 barwaye icyorezo cya korera. Ndetse kimaze guhitana abenshi biganjemo abana n'abagore. Hari inkuru ngira ngo mushobora kuba mwayibonyeho, iri ku bitangazamakuru byinshi, aho minisitiri w'intebe Suminwa yabeshye ku mugaragaro. Twabibonye rwose, twanabigarutseho. Twabigarutseho ngirangabantu babyumvise, ariko birashaka kugaruka kuri ku materi menshi, ndetse na minisitiri n'ubundi yabonye yahise akora reaction. Nibiriya tumaze iminsi tuvuga tutari ku Kongo ijya mu nama igatangaza ibitandukanye n'ibyo bashyizeho umukono. Natwe ubwacu turi abagabo kubihamya, itangazo twabonye ndetse n'abaminisitiri icyo kintu ntacyo twigeze tubonamo. Ni amacenga ya politike, ni basinye bitabarimo,
basinye kubera igitutu runaka ntazi icyo ari cyo ariko ibyo basinye ntibabyemera. Kakomeje n'ubwo abacuruzi baramagana icyemezo cyo guhagarika amato agenda mu ijoro kuko n'icyemezo cyafashwe na Minisitiri Jean-Pierre Bemba avuga ko amato agenda ijoro agomba guhagarikwa naturi ngombwa agafungwa agakurwa mu mujyi ngendo. Abo bacuruzi rero bavuze ko kugenda mu ijoro niyo haba hatari imihengeri mu biyaga byinshi kuko Congo ikora ku biyaga byinshi ndetse buriya ikora no kuri Osea ya Atlantique. Yego. Abo bacuruzi rero baramagana iki cyemezo bakanamagana n'ikindi Bemba yavuze ngo raporo ni ukuvuga ibivuko bitemewe bigomba guhagarikwa. Ibyambu bitemewe bigomba guhagarikwa na kiriya cyakituku rero burya ntabwo cyari cyemewe. N'ibiriya byaranje magusa ariko ntabwo byemewe. Injiri muri Kinshasa humvikanye amasasu biza kuvuga ko ari umwe mu basirikare barindaga icyo kibuga ushobora kuba yarasaga ngo umukobwa wa mwanze yaraniwe n'amarashi amaye ariko mbere bari batangiye kuvuga ngo ni umutwe ngo wundi wavutse waje gutera kuko ngo wavuze amasasu menshi abandi bari kumuhiga bashaka kumurasa uwo muntu. Ayo rero niyo twabashije gukusanya hirya no hino ndetse no muri sud kivu by'umwihariko. None icyo twavuga abanyamurenge baratuje nta kibazo nta ntambara iriyo kugeza uyu munsi baratuje usibye ko ku wa gatatu cyangwa ku wa kane ejo bundi bariya bari muri Gumino hari aho bageze mu kiriyo cyaduce rwo kunonda nabikomoje hejuru ndababwira ko iyo nkunga iri kwitohoza naje kumenya ko bahise binjira mu rusengero batangira ndetse no kujya gukubita abo bari barusanzemo bari mu kiriyo cy'umuntu wari wapfuye. Impamvu yabyo rero ni uko ngo bari bamenye ko hari ushobora kuba ari nk'umusore wari waje kugira bene wabo uba muri twirwaneho. Uwo musore rero bivuga ko amaze kubibona sinzi uko yanyuze mu idirishya ry'urusengero abaca mu myanya y'intoki ariruka arabasiga humvikana amasasu ariko ntiyamufashe nta n'uwo yafashe. Abenshi bari babeshe ko ari Gumino ngo yaba yasubiranyemo na Mayimayi ariko nta kibazo ahandi hose ku ibyo ngibyo ndetse n'izo ntambara zibera hirya za Rungurungu na za Bukavu n'ako kayinsida kabaye nta bindi turumva gusa nyine aba ari ku ruhande rwa Yakutumba bakomeje kugendana nyine na twirwaneho ariko ntabwo bararwana ubona harimo ikintu gisa nuko Yakutumba ashobora kuba yaratinye yaragenzura ngo twirwaneho aje kurwanya si yayindi yari amenyereye. Ego. Yes. Za nyeshyamba z'abatwa ntabwo ziherutse kurwana. Za nyeshyamba z'abatwa ni muri province ya Tanganyika n'abahoze ari muri Katanga kugeza ubu hagiye gushyira hafi iminsi itanu tutongera kumva imirwano hagati yabo n'ingabo za FRDC. Yes. Ok, turagushimiye cyane Magarambe Theodore ku makuru tugejejeho, ubwo bibaye ngombwa ukagira yandi umenya watubwira tukayageza ku badukurikiye. Ok, murakoze cyane. Amakuru ya bingwa n'akagaruka turaza gukomeza gukurikirana.
Kandi ukomeze kugira weekend nziza. Arakoze cyane mugenzi wacu Magarambe Theodore ku makuru atugejejeho, ni namakuru y'ingenzi aba atubwiye. Reka rero turebe ku makuru yiri wavugwa mu Rwanda nayo tuyarebeho kugira ngo abantu bamenye mu by'ukuri ibiba bivugwa hirya no hino. U Rwanda narwo ntabwo twarwirengagiza. Hari inkuru rero ikomeye cyane yavuzwe kandi ifite ikisobanuye muri politiki y'u Rwanda, kubera ko aba bantu tugiye kuvugaho ni abantu bagaragaye mu nzego zitandukanye. 32 barimo CG Retired Gasana Emmanuel na Bamporiki Edouard bahawe imbabazi na Perezida Kagame. Inama y'abaminisitiri yateranye kuri uyu wa gatanu tariki 18 Ukwakira 2024 iyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, niyo yafatiwemo ibyemezo bitandukanye birimo no gutanga imbabazi ku bantu 32 barimo CG Gasana Emmanuel na Bamporiki Edouard. Ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, Perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame yatanze imbabazi ku bagororwa barimo CG Retired Gasana Emmanuel wabaye umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda na Bamporiki Edouard wabaye umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko. Kwa 23 Mutarama 2023 nibwo urukiko rukuru rwari rwahanishije bwana Bamporiki Edouard igihano cy'igifungo cy'imyaka 5. Ni muri Mutarama 2023 Mutarama 2024 yari amaze mu mwaka ubwo yendaga kumaramo imyaka 2. Ubwo yari amaze mu mwaka umurenga ho amezi menshi. Ubwo yari yakatiwe igifungo cy'imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 30. Ni nyuma yo kumuhamya ibyaha byo gusaba cyangwa kwakira indonke gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Icyo gihe urukiko rwavuze ko ngo rwagabanyirije Bamporiki Edouard wabaye umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko ibihano kuko yemeye ibyaha kandi akabisabira imbabazi. Ni mu gihe tariki 11 Mata hari mu kwa kane 2024 urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwahamizeje CG Gasana Emmanuel icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'amategeko ku nyungu ze bwite. Urumva ko yari ataramara mu mwaka, yagiye mu yakatiwe mu kwa kane, akatirwa imyaka 2 rero n'amezi 6 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni 36. Aba bombi bari mu bahawe imbabazi na Perezida wa Repubulika bari barahamwe n'ibyaha bitandukanye birimo gusaba no kwakira indonke ndetse no gusaba cyangwa kwakira indonke gukoresha ububasha bahabwa n'itegeko mu nyungu zabo bwite. CG Retired Gasana Emmanuel wavutse muri 1964 ni mwene Kabahigi Karori na izamwita Budensiana, atuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo, akaba yarafashwe tariki 25 Ukwakira 2023 aho yari yarakatiwe imyaka 2 n'amezi 6 azira gusaba no kwakira indonke. Bamporiki Edouard wavutse mu 1983 akaba ari mwene Mwitende Fabien na Mukarurangwa Josephine, atuye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe, akaba yarafashwe tariki 7 Nyakanga 2022 aho yari yarakatiwe imyaka 3 azira gusaba cyangwa kwakira indonke gukoresha ububasha uhabwa n'itegeko mu nyungu zawe bwite. Uretse abayobozi bashyizwe mu myanya itandukanye, iyi nama yemeje iteka kandi rya Perezida ritanga imbabazi ku bantu 32 n'aba barimo. Nyuma y'ibyo rero Joel Renzo agira gutya aganira na Perezida Tshisekedi ku murongo wa telefone na Perezida Kagame. Ngo byifashe bite rero mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu nibwo baganiriye kuri telefone. Ego amakuru aturuka i Rwanda rero avuga yuko ibiganiro bya Perezida Lorenzo n'aba bagenzi be bombi byibanze ku bibazo cyangwa se ku kibazo gihangayikishije cy'umutekano mukeya uri mu burasirazuba bwa Kongo, nk'uko n'ubundi asanzwe ari umuhuza muri iki kibazo. Iki kiganiro cyo kuri uyu wa gatandatu rero cyari mu rwego rw'ibiganiro bya Rwanda bigamije gukemura iki kibazo cy'umutekano muke ndetse n'umwuka mubi umaze igihe hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse na n'icya Kongo. Rero nzo yaganiriye n'aba perezida bombi
ibimaze kugerwaho muri ibiri ya biganiro ndetse n'intambwe ikwiye gukurikiraho mu rwego rwo kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo cyane rwose burasirazuba bwa Kongo buyogojwe n'imitwe minini kandi imitwe ikomeye ntago bari kuganiraho umutwe gusa ntago ari ugukemura ikibazo cya FDL gusa biragomba ko bazakurikiraho no kuganira n'indi mitwe igaha ikavanwaho rwose igashyirwa hasi ariko bizava mu mbaraga za DRC rero ibi bije bikurikira ibiganiro byabaye ku itariki 12 z'ukwezi kwakira ibiganiro byahuje abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi bagira ibyo baganiraho kandi bagira n'ibyo bashyiraho umukono kugira ngo barebe ko hagati y'ibihugu byombi hasubira umwuka mwiza no gutegereza tukareba niba ibi biganiro hari icyo bizatanga tuzajya tubyemera tubibonye Se Lorenzo yaba yabaganirije kubera yabonye izi nkurura oya nuko ibiganiro nubundi bigikomeje nuko bitararangira akiri bitarakemuka kandi yaremereye isi yose ko ngo azafasha urwanda na Kongo kwiyunga ngo ibintu bikarangira mu mahoro uyu musaza iki kibazo arimo arakigendamo neza rwose siko yakigize nk'iki ariko ikibazo arabogama nawe ku ruhande rumwe erega n'umuntu nta muntu utabogama kwa mugabo we eh nta muntu utabogama nta muntu wajya gushinja ibyo bintu uri uyu muntu aha nuko bimeze na makuru atandukanye rero twagendaga tubagezaho avugwa hirya no hino ku isi reka dushimira abantu bari badukurikiye tubashimira kuba mukomeza kutuba hafi ariko twibutsa abatarakora subscribe ko muyikora maze umuryango wa Bingo ugakomeza kwaguka abayikoze namwe ntimwongere gukandaho kubera ko mwaba muyikuyeho abayikoze murusheho gusangiza ibi biganiro abantu benshi kugira ngo bigere hirya no hino umuryango wa Bingwa ukomeze kwaguka kandi mukande like ku biganiro byacu reka tubashimire cyane rero dushimire mugenzi wacu Patrick Maisha dushimire Alpha G wari ku buhanga bw'ibyuma dushimire Magarambe Theodore gushimire Sam wakoze nawe Boni katubashimire namwe mwari mudukurikiye ibiganiro byacu nakagaruka mukomeze kugira weekend nziza.